Iyo nyana y'imbwa bayifashe bakayifunga. Ubu RIB iri kukumva ibintu uri kuvuga. Iranyo RIB, we muyobozi wa RIB. N'umuvugizi. Gasuku n'umuvugizi wa RIB, ndakubaza, Gasuku umubitse mwiki? Uyu ni Robert wahoze ari umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda. Aragira ati Robert yifuje yuko bafunga Gasuku. Iminsi yagiye itambuka kugeza na n'ubu twabonye ko Gasuku ari kugenda atuka abantu ndetse mu magambo arengeye cyane. Uyu mugabo Robert rero yagerageje gusubiza RIB agira ati: Iyo nyana y'imbwa bayifashe bakayifunga. Ubu RIB iri kukumva ibintu uri kuvuga. Iranyo RIB, we muyobozi wa RIB. N'umuvugizi. Gasuku n'umuvugizi wa RIB, ndakubaza, Gasuku umubitse mwiki? Gasuku ni agahondesho ka RPF, ntabwo ndi butinye kubivuga. Ariko nta bimenyetso bifitiye. Ibimenyetso bya mbere, ariko Abanyarwanda mwese mufite ibishorwa mu mutwe. Arimo arakora ubuginga bwose, ari ku butaka bwande? Ari mu Bugande, ari muri Kongo. Ari mu Rwanda no muri Mu Amerika. Rwanda se ntabwo dufite RIB ihora ifunga abantu ngo bavuze nabi, ngo bavuze imvugo nyandagazi? Gasuku, reka mbikubwire, n'abasobuja bagutuma bariya ba koroneri. Ibi byageze ku rundi rwego ku buryo Robert ariho ashinja Gasuku ngo yaba ari umwe ufite icyo akingiye politike ya RIB y'u Rwanda, ndetse cyangwa se hakaba hari amakuru agenda abatsimbiye cyangwa se baziranyeho. Si Robert wenyine, ubushize na wa mupasiteri yari yabivuzeho agira ati Gasuku aratukana. Izo zatumbije imitima yanyu n'amagambo musubiza abantu ku mbuga nkoranyambaga. Ntabwo ari uriya Kasuku gusa utukana, namwe mutukana mu ma comment. Abantu mwabahinduye ingagi, mwabahinduye abanyenzara, kandi ni mwebwe inzara inumira ku miryango. Mwabuze ibyo murya, mwabuze ibyo kwambara. Barirwa ni haba inkuru, ni abiyahuye kubera ko babuze ibyo bagaburira abana, ni abayobozi b'uturere. Uretse no kuri iyi nkuru, uyu mupasiteri we hari byinshi ashinja igihugu cy'u Rwanda, ndetse muri ino minsi yashize mwagiye mubona ko yagiye agaruka kuri iki kibazo cyo kuba insengero mu Rwanda zarafunzwe. Ndetse ni n'aha dusoreje iki kiganiro. Nizere ko tugiye kuzajya tubana mu bindi biganiro bikurikira. Murakoze, mwibuke gukanda subscribe.